the Chief Finance Officer, ITC, business leaders here present, colleagues, bonjour. Yeah, that one had to go through. So good morning, Ngaram Tseneza. My remarks are going to be brief. Allow me to start in Kinyarwanda. Ndabashimira kuba mwitabiriye ubutumire bwacu mu gitondo cya kare kandi ubundi amasaha ari ugutangira saa tatu mutwihanganire. Dufite programme ebyiri igihugu gishyizemo imbaraga Vision 2050 na implementing arm yayo ariyo NST2. Izo programme uko ari ebyiri zishyize imbaraga cyane kuri private sector. Barashaka yuko private sector igira uruhare runini kugira ngo igihugu kigere ku ntego cyiyemeje. Icyo gituma rero twabahamagaye kugira ngo tuganire, harashize n'igihe tudahura. N'umwaka ugiye kurangira tutongeye kubonana, twari tutarabonana, ariko ntabwo ibi ari byo bya nyuma ishara tuzongera duhure mbere y'uko uyu mwaka urangira. Iki gikorwa cyangwa se kimaze gutangizwa kivuze ibintu byinshi ku ma MSMEs. Icya mbere ni urubuga rw'aho bagiye kujya babona amakuru hamwe na n'ibigo by'amabanki bishobora kubona amakuru ajyanye n'ama SMEs, kuko ni platform cyangwa se ni urubuga rushyizweho kugira ngo hagati y'amabanki n'izi SMEs zijye zishobora kubona amakuru ajyanye n'ama SMEs n'ibyo bakora, bityo nabo bishobore kuba bafasha kumenya ni ZSME zibaha inguzanyo zibafasha gukora ibyo bagomba gukora, kuko bazaba bagize urubuga ku makuru afatika abafasha gukora nabo isesengura cyangwa se no kureba ibintu bagenderaho bashobora kuba batanga inguzanyo kuri ibi bigo bitoya kugira ngo nabyo bibashe gukora ibikorwa cyangwa se business byateguye gukora. Icya mbere nk'ibigo bitanga inguzanyo cyangwa se amabanki, nk'uko byahozwe binavuga mu biganiro byagiye bitangwa n'abayobozi batandukanye haba ab'amabanki, icya mbere ni uguhindura uburyo ibigo bitanga inguzanyo byigamo amadosiye. Turi mu bihe bigenda bihinduka, aho abantu uyu munsi badakwiye kureberwa ku ngwate bafite, ahubwo bakareba cyane cyane ku bikorwa bakora, ba bantu badashobora cyane cyane gutegura ibyo twakwita nka financials nk'uko bahoze babivuga kubiri ibigo bitoya ndetse n'ibiciriritse, ariko noneho bakareba cyane cyane bakanibanda kureba n'iki ibi bigo bitoya n'ibiciriritse bikora, byinjiza gute, aho kureba cyane cyane ku ngwate. So ni ukuvuga rero ikintu cy'ingenzi kirimo ahangaha ni ukureba uburyo haba leta, haba bino bigo biciriritse ndetse n'ibigo bitanga inguzanyo, haba ubufatanye kugira ngo barebe n'uburyo izo mbogamizi ibindi bigo bihura nabyo zagenda zigabanuka. Harimo n'ibyo navugaga nyine byo ibigo bitanga inguzanyo bigomba guhindura nabyo imikorere yabyo, n'ibirebe cyane cyane ku nguzanyo, ahubwo bakareba imishinga ndetse n'ibikorwa bano bantu bakora. Uru rubuga twafatanyije na PSF ni ukuvuga ngo twagendeye kubona ku byo nabo basanzwe bazi, abanyamuryango babo bafite nk'ibibazo. Twe rero dukora dutanga technical support yo kurutangiza. Twashingiye ku byo basanzwe bo bazi, ariko na ITC nayo ifite ubunararibonye mu gufasha SMEs, ni ukuvuga ngo gufasha amantreprise matoya. Nibyo byose rero byashingiwe. Urubuga rw'ubwarwo icya mbere ruzatanga amakuru, kuko ni imwe mu mbogamizi kumenya amakuru. Ni ukuvuga ngo njyewe niba mfite kampani ntoya cyane, wenda nuko twe dusanzwe dukora cyane mu bijyanye na export, ni ukuvuga ngo niba nshaka kuba namenya banki iyi n'iyi cyangwa ikindi kigo, uburyo cyamfasha wenda kwagura ibikorwa byanjye mu mahanga, baramfasha bate?
cya mbere ni upango bafite izihe products ngewe nk'uwikorera zamfasha kwagura ibikorwa byanjye ikindi hariho n'ikijyanye na advisory nkuko mwabibonye mu nama hari abenshi batanga ibitekerezo bavuga bati amafaranga yego ni ikibazo ariko none no kumenya kuyajera neza cyangwa kumenya kubibyaza umusaruro naho ni ikibazo kiba gikeneye advisory kandi ya ihoraho no kuvuga rero ngo ku rubuga naho hari iyo information ariko yaba ari amabanki cyangwa ibigo bitandukanye ugiye ku rubuga abasha ku accessinga directement bakaba bakwinteractinga twiteze ibintu byinshi cyane urabona icyambere ni amakuru ariko nyuma y'amakuru kandi abantu baba banakeneye kumenya uko bakora hari nibyo koko hari sosiyete ntoya hari ziri medium ariko izo zose zikeneye gutera imbere rero bijyana no kugira finance no kugira ngo ubone uburyo bwo gukora bushingiye ku mafaranga uru rubuga rero ruzadufasha kubasha icya mbere kubona amakuru icya kabiri ariko kubona noneho uburyo bwo kugera ku access to finance kugera ku mafaranga kugira ngo tubashe gukora kandi mu buryo butworoheye hari cyagaragajwe cya banki usanga zidafasha ba rwiyemezamirimo cyane cyane ibyo bwo kugira ngo abone amafaranga cyangwa se inguzanyo byo mubibona dute nk'imbogamizi ibyo uvuga ni ukuri hari imbogamizi zigihari cyane cyane ku masosiyete matoya ndetse n'ariya twari twita ari mediyamu yuko kugera ku mafaranga bibagora ariko icya mbere tubanze twumve yuko batageze ku mafaranga batava aho bari ahubwo dushobora no gushiduka harimo n'izirimo gupfa cyangwa se kuvaho muri bizinesi guhagarika bizinesi kugira ngo rero batere imbere ni uko bagira access ku mafaranga kandi bakoroherezwa uburyo bwo kuyageraho ingwate ni ikibazo mu banyarwanda ndetse si no mu banyarwanda gusa n'ahandi noneho byagera ku iziya sosiyete ntoya n'iziri mediya mu bikaba ikibazo kurenzaho kugira ngo rero badufashe icya mbere ni uko badufasha kubona amafaranga ariko tutagowe n'ingwate hari ibigega by'ingwate bishobora kwishingira abantu ariko no mu bundi buryo n'amabanki agomba guhindura mindset akumva yuko no muri analyse ashobora gukora ashobora no kureba ngo si uyu muntu umushinga agiye gukora urashoboka byaba na ngombwa bakazana abakozi babo bakajya muri uwo mushinga niba bashyiraho ba account manager bashyiraho na ba loan manager bazi muri kuri loan baduhaye bazikurikirane n'ubundi bihinduka uriya muntu baduhaye ari natwe tumwishyura ku rundi ruhande ariko ntibitubere imbogamizi yo kugira ngo two kutagera ku mafaranga cyane ko niba igihugu gifite vision 2050 cyangwa se 2050 aho dushaka kuba igihugu kiri mu bihugu bitanga icyizere ntabwo twabigeraho izi small and medium enterprise zidateye imbere birasaba yuko zitera imbere kugira ngo zizagere ku cya tuzagere ku 2050 nazo zari aho zigeze mu bukungu ku buryo noneho zihinduka ziva muri small zikaba medium zikaba za zindi nini ibyo rero bizashoboka ari uko tugira access ku mafaranga murakoze cyane umunota umwe ndawurenga iyi nama muri make yari igamije guhuza abikorera aribo MSMEs ariko nanone bagahura n'amabanki bakaganira ku buryo bajya babona inguzanyo cyangwa se amafaranga abafasha mu bucuruzi bwabo mu buryo bworoshye n'urugaga rw'abikorera ryagaragaje bijyanye no kubona kredi cyangwa n'uburyo bw'ingwate mu bikorera biracyari ikibazo nka PSF mubona gute uburyo ikintu kiguye kuba cyakemuka njye ndabona byatangiye gukemuka kubera ko twahuje abo bantu bombi abatanga izo ngwate n'abazisaba bakumvikana ko bagiye gukomeza kuganira ndumva byatangiye kujya mu buryo nangwa se twatangiye kubona igisubizo cyiza gukemura cya kibazo cyo kubona amafaranga so PSF ku bwacu akazi kacu ni ukugira ngo duteze imbere abikorera niba rero tugiye kubahuza n'abagomba kubaha aya mafaranga tukanabereka imbogamizi zihari mu kubona aya mafaranga kandi nk'uko mwabyumvise bakaba bemeye yuko bagiye kugerageza kwegera umucuruzi ariko nanone bumve icyo umucuruzi akeneye babone n'uburyo bworoshye bwo kumuha ayo mafaranga yakeneye kugira ngo yiteze imbere ndumva dufatanyije twese ari umucuruzi azishima ariko na banki zikishima yuko zaganwe n'abacuruzi zikaba amafaranga yo bakeneye kugira ngo biteze imbere twese duteze imbere ubucuruzi mu rwanda zizatangwe umusaruro muri PSF ntabwo ari umusaruro wa PSF ni umusaruro ku gihugu
muri en général kubera ko niba umucuruzi agiye kwiteza imbere akabona akava mu gukora amasoko nango se gukora mu Rwanda gusa kajya no hanze y'u Rwanda tuvuge muri region dutangiriye muri region y'u Rwanda ari abaturanyi bacu Uganda Tanzania Kenya n'ahandi uko dukomeza kumuteza imbere no kumuha amafaranga yo gushoramo niko akomeza gukura niko azagera ku rwego rwa Afrika niko azagera ku rwego rw'isi so kubafasha ntagari turimo dufasha PSF na kazi kacu nka PSF kugira ngo tubafashe biteze imbere baguke ko mutabajeje kuri ibi bintu kandi ari byo byatuzanye moka yes no iyi financing gateway kwagira icyo gikorwa nyamukuru Yes. So mu rwego rwo gufasha abacuruzi kugira ngo bamenye offers nangwa se ibyo amabanki arimo bafasha twafatanyije na ITC dushyiraho urubuga ariyo MSME Financing Gateway kugira ngo amabanki yose ashyiraho amakuru y'inguzanyo nangwa se amakuru ya programme zo bafite zijyanye n'abacuruzi umucuruzi aho kugira ngo yiruka nkava kuri banki imwe ava BK akajya I&M akava I&M ajya BRD ashakisha inguzanyo noneho hagiye ku rubuga rumwe abona amakuru yose ahitemo aho ashaka kugenda gukomeza kuvugana nabo kugira ngo abone amafaranga arimo umufasha gutera imbere murakoze